Ikaze kuri IGS Sport hano turi ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kigali I Kanombe aho twaje kwakira ekipe ya Yanga yaherukaga mu Rwanda mu myaka isaga itanu yaherukaga 2018 ubwo icyo gihe yanatsinzwe na Rayon Sport igitego kimwe ku busa cya Bonfils Karebu icyo gihe Rayon Sport yakomeza no muri kimwe cya kane cya Confederations Cup ni ikipe igarutse yarahindutse ubu ngubu ije gukina n'ikipe ya El Merrekh yo muri Sudani iri kwakirira mu Rwanda kubera ibibazo by'umutekano biri mu gihugu cya Sudani Yanga rero murayibona yahageze abakinnyi bayo gusa yaje idafite kapiteni wayo gusa abandi bose bo rwose barahari bari tayari ubwo rero nakubwira icyo ku munsi wo kwa gatandatu ni regionale ugomba kujya kwirebera iyi kipe bakunze kwita y'abaturage cyangwa se timu ya wananchi Iyi Yanga rero igarutse ari ikipe yahindutse cyane kabisa kuko ubwo yaherukaga mu Rwanda yaje ari ikipe itabasha no kuva mu matsinda ya Confederation ariko umwaka ushize yakinnye finale yayo nakubwira ni rero tuzahurire kuri stade ya Kigali Pele Stadium ku munsi wo kuwa gatandatu ku isaha y'9 turebe ibyabo baturanye ba Yanga ndetse na El Merrekh nabo bo muri Tanzania